Yesu ashimwe, nshuti z'umusaraba, bavandimwe, twongeye kunezezwa n'Imana mu mitima yacu, kongera kubana namwe. Muri ab'agaciro, muri abantu b'ingenzi, muri abantu beza cyane. Kongera kubana namwe ku Mpuhwe z'Imana TV, Imana y'amahoro ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Yemwe bantu muri kurira, yemwe bantu mwihebye, yemwe bantu cyane cyane mu bihe twinjiyemo. Murabizi ukwezi kwa kane ni ukwezi kujya kutubera ukw'umubabaro kubera amahano yagwiriye igihugu cyacu, ariko dufite Imana mu ijuru, dufite Imana mu ijuru yabanye natwe abarokotse, dufite Imana mu ijuru yabanye n'imfubyi, dufite Imana mu ijuru yabanye n'abapfakazi, dufite Imana mu ijuru yakoze imirimo ikomeye. Imana turayishimye. Mu by'ukuri ngewe n'umutima wanjye ndumva nezerewe Imana ko yahabaye, ko yaturengeye, ko yaduhinduriye amateka, ko hari ibyo yaremye bikomeye ku buzima bwacu. Twabonaga nta nzira, twabonaga nta gisubizo, twihebye, tutagira uwo duhamagara, tutagira uwo dutabaza, ariko Uwiteka yabanye natwe. Hari igihe umuntu ageramo ukibaza, ukavuga ngo icyampa byibura umuntu nkicarana nawe wenda iminota 5 byibura nkamuganirizaho nk'iminota 5, hari ikintu cyakoreka mu mutima wanjye. Yesu ashimwe cyane. Ibyo bihe twabigezemo, ariko washaka wa muntu wamubura, hakaboneka ihumure ry'Imana, hakaboneka ijwi ry'Imana, hakaboneka ijwi rikubwira ngo humura mwana wanjye, ibyo uri gucamo ndabizi, agahinda kuzuye umutima wawe ndakazi. Hari indirimbo ijya inezeza, muzajya mwihangana, nkunda no kuririmba nubwo ntari umuririmbyi ariko ndabikunda. Iravuga ngo humura mwana wanjye, ibyo uvuga byose ndabyumva, kandi mbere y'uko ubimbwira mba namaze kubibona, kandi ntuterwe ubwoba n'ibyo byose bikugose, kuko ndi Uwiteka Imana yawe, manuwe no kugutabara. Haleluya, haleluya. Humura mwana wanjye. Mana ishimwe yatubereye umubyeyi. Imana ishimwe yaramanutse iradutabara, nshuti z'umusaraba, yaramanutse iradutabara. Ni muhumure, mukomere, mushikame, he kugira ikigukura umutima. Iyo abanye nawe cya gihe cy'uku kwezi twinjiyemo, niyo ikiri kumwe natwe, niyo izakomeza kubana natwe, niyo izabana n'imiryango yacu. Imana ishimwe, niyo izabana n'abana bacu, niyo izabana natwe ibihe byose. Nimuhumure, Imana yacu nishimwe cyane. Haleluya. Mana yacu nihabwa icyubahiro, Mana yacu niyo kwizerwa, Mana yacu niyo kwiringirwa, Imana yacu ni inyembaraga, Imana yacu irakomeye. Reka nkubwire, sinigeze mbona umuntu wisunziye Imana wigeze akorwa n'isoni. Sinigeze mbona umuntu watabaje Imana ngo ireke kumutabara. Birashoboka ko wayitabaza ntigutabarire igihe, ariko nubwo itagutabarira igihe, iba iri irimo yitegereza, igasanga ibiri kuguhiga ntabwo bishobora kuguhitana, kubera yuko ariyo ifite imbaraga mu kiganza cyayo, nigufiteho ububasha mu biguhiga n'ibikurwanya. Nta kintu kirusha ububasha ku buzima bwawe. Humura, nubwo wayihamagara saa sita ntize saa sita, ariko saa kumi izaza. Haleluya! Nubwo wayihamagara kuwa kabiri ntize, kuwa gatatu izaza. Nubwo wayihamagara mu kwa kane ntize, mu kwa gatanu uzayibona. Oh, haleluya! Imana yacu ni nziza, Imana yacu ni seriye, Imana yacu ntabwo ijya idutererana. Abana b'abantu baradutererana, ariko yo ntabwo ijya igutererana. Oh, haleluya, haleluya! Imana ni nziza, Imana ni nziza. Hari igihe ugeramo imvura ikakunyagira, ikakunyagira izuba riri kuva, ariko Imana ikemera kunyagiranwa nawe. Oh, haleluya! Hari igihe ugeramo izuba rikakwica, izuba rikakwica, abandi imvura iri kugwa, ariko Imana ishimwe ko ijya yemera kwicanwa n'izuba nawe, rya zuba rikakwica uri kumwe nayo. Oh, Imana ishimwe. Ndumva nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Imana y'amahoro iduhana umugisha. Ku bantu mwese mudukurikira ku Muhezi Imana TV, muhabwe umugisha n'Imana. Nimuhumure, Yesu ari ku ngoma, Yesu ari ku ngoma. Yagiye ku ngoma nta matora abayeho, azayihoraho iteka ryose, ntabwo azayivaho, kuko ari umwami w'abami, ari umwami wo kwizerwa. Imana y'amahoro reka iduhane umugisha. Reka nkubwire ngo aho hantu Satani yari arimo akongorera akwibutsa ibya kera, umubwire ngo yewe Satani, winyibutse ibya kera, ahubwo ngewe ndibuka ibyo ndimo ako kanya, ibyo ndimo ako kanya, ibyo ndimo nonaha nibyo by'ubutwari, ibyo Imana yankoreye, ibyo Imana iri kunkorera nibyo by'ubutwari. Imana ishimwe. Reka nanone twongere dusangire ijambo ry'Imana. Imana ndayikunda, ijya idushyiriraho ingingo ziturengera. Imana ijya idushyiriraho ingingo ziturengera. Buri kwezi kuba gufite ijambo ryako. Excuse me. Na buri munsi uba ufite ijambo ryawo, na buri saha iba ifite ijambo ryayo. Yesu wacu nashimwe. Tugiye kuganira muri Yesaya nanone 61, turahera ku murongo waho wa 3. Yesaya 61 umurongo waho wa 3 turageza ku murongo waho wa 7. Ngo yantumye no gushyiriraho itegeko rya Bisiyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahereko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Ngo nuko bazubaka ahasenyutse, bazubaka ahasenyutse, bazubura amatongo yabanje kubaho, kandi bazasana imidugudu yasenyutse, yamaze ibihe byinshi, ari imyirare. Abanyamahanga nibo bazabaragirira imikumbi, kandi abashyitsi nibo bazajya bahingira bakicira imizabibu yanyu. Ariko mwebweho muzitwa abatambyi b'Uwiteka, abantu bazabita abagaragu b'Imana yacu. Muzarya ibyo abanyamahanga batunze, kandi mu cyubahiro cyabo niho muziratira, mu cyubahiro cyabo niho muziratira. Mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa kabiri mu byishimo, cyo kurwara kwabo bazishimira umugabane wabo. Nicyo gituma mu gihugu cyabo hazagabirwa karindwi, bazagira umunezero uhoraho. Amen. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu ihabwe icyubahiro, Imana yacu ishyirwe hejuru. Imana yacu ni nziza, Imana yacu ni inyabutware, Imana yacu ni inyabushobozi. Yantumye kubwira abisiyoni barira ko bagomba guhora. Abisiyoni barira, abisiyoni bafite agahinda, abisiyoni bafite umubabaro, abisiyoni nimuhumure, mwe kurira, mwe kutaka, mwe kuboroga. Mu ijuru hari Imana ifite imbaraga. Oh, haleluya. Yantumye yo kubabwira yuko mu cyimbo cy'ubwirabure mugomba kwambara umwambaro w'ibyishimo, mugomba gusigwa amavuta y'umunezero, mugomba gukuramo umwambaro w'akababaro, mugomba gukuramo umwambaro w'ivu, kwisiga ivu oya, ahubwo tugomba kwisiga amavuta y'ibyishimo, amavuta y'umunezero, amavuta yo kwigira, amavuta yo kwishobora, amavuta yo kwaguka. Haleluya. Amavuta y'iterambere, amavuta y'ubwenge, amavuta gukura ku rugero rumwe akagushira ku rundi, amavuta y'igiciro, amavuta guhindura amateka, amavuta guhindura uwo ukomeye, amavuta kugira uwo kwigira wishoboye. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nimuhumure bene data, bavandimwe, banyarwanda, banyarwandakazi, nshuti z'umusaraba, bakundwa b'Imana, mwakira amavuta y'ihumure, mwakira amavuta yo gukomera, mwakira amavuta yo kwaguka, mwakira amavuta y'umugisha, mwakira amavuta y'iterambere. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Tugomba kwibuka twiyubaka, tugomba kwibuka duhindurirwa amateka. n'ubuzima, ariko dukomeye, dushikamye, nta kibasha kutunyeganyeza, kuko Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Ariko ndanezerewe, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Oh, hari akandi karirimbo karimba ngo ahari kurira kwararira umuntu, ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Hari igihe mu kwezi kwa kane wavuga ngo se burira buracya cyangwa ntiburi buke. Hashimwe Imana yabanye natwe, hashimwe Imana yarengeye Abanyarwanda, hashimwe Imana ifite aho itugejeje n'igihugu cyacu. Imana ishimwe cyane. Excuse me. Hashimwe Imana ngo mu cyimba cy'ubwirabure twambara umwambaro w'umunezero, twambara umwambaro w'ibyishimo, twambara umwambaro utubereye w'ibyishimo n'umunezero. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro, Imana ishyirwe hejuru. Imana ni Imana nyine, Imana ni nyakubahwa nyine, Imana ni umwami w'abami. Oh, tugomba kubaho tunezerewe, tugomba kubaho dushima Imana, tugomba kubaho tuvuga ngo Mana urera, tugomba kubaho tuvuga ngo Mana nta yindi Mana izahwana nawe. Excuse me. Murihangana narwemwe agakorora gato, ariko mu ijuru hari Imana iratubashisha. Ndabizi ko ugomba kumvira ijambo agomba kuryumva. Yesu ashimwe cyane. Ugomba kuryumva araryumva. Ni ukuri ba mama, ba papa, abasore n'inkumi, urubyiruko, ni ukuri duha Imana icyubahiro kubw'ibyo yakoze. Aho yadukuye hari hakomeye nshuti, aho yadukuye hari hakomeye. Nta wari uzi ko uyu munsi tuzaba turiho muri uyu munezero, nta wari uzi ko uyu munsi tuzaba turiho twishimye duseka. Abari imfubyi barashatse, barabyaye. Mana ishimwe, dufite imiryango, Imana yarakoze. Haleluya. Nasomye irindi jambo rirambwira ngo nubwo igiti cyatemwa ngo kijya cyongera kigashibuka, ngo kirongera kigashibuka nshuti. Nubwo igiti cyatemwa kijya cyongera kigashibuka, ngo kikera imbuto nk'iza mbere. Humura, uzarenza nuko wari kuzabaho. Mana ishimwe, kubera ko Imana itubereye maso. Igiti cyaratemwe ariko cyarongeye kirashibuka. Haleluya. Mana ishimwe. Imfubyi zarize zirarangiza. Haleluya. Bafite utuzi, bameze neza, abapfakazi barubakiwe. Mana turagushimye. Oh haleluya. Aho uri mu ijuru byumve ko tugushimye yuko hari icyo wakoze ku nshike. Mana ihabwe icyubahiro, Mana ikomeze itugirire neza, Mana ikomeze itwubake, Mana ikomeze itunezeze. Yemwe mureke tube inshuti z'Imana, kuko ibyo yakoze byari bikomeye, ibyo yakoze ntabwo twari kubishobora, ariko kubera imbaraga z'Imana twarabishoboye, kubera imbaraga z'Imana turiho mu cyimbo cy'ubwirabure. Amina. Mu cyimbo cy'ubwirabure musigwa amavuta, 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 amavuta y'Imana. Kandi iyo mbyitegereje mba mbona iri jambo ni ukuri. Ayiwe, Imana ishimwe kwijye dushyiraho ingingo ziturengera. Haleluya, haleluya. Amavuta y'ubukire mu izina rya Yesu, Amavuta yo kwaguka mu muryango, amavuta duhera abana ubwenge, amavuta azatumbagiza abana bacu bakaba minisitire, bakaba abadepite, bakaba abaperezida, bakaba ingabo z'ibihugu zikomeye, bagakora imirimo y'ubutwari kubera amavuta y'Uwiteka. Haleluya! Umwambaro w'ubwirabura ukuweho, amavuta mu mwanya wo kwisiga ivu bikuweho, ahubwo twisize amavuta, twambitswe n'umwambaro w'ibyishimo, umwambaro w'ibyishimo, umwambaro wo kunezerwa, umwambaro wo guseka. Haleluya! Umwambaro w'ibyishimo. Imana iguha ibyishimo, wambara uwo mwambaro wo kwishima mu izina rya Yesu. Abana bawe bambara imyambaro y'ibyishimo mu izina rya Yesu. Umutware wawe yambara umwambaro w'ibyishimo mu izina rya Yesu. Umudamu wawe yambara umwambaro w'ibyishimo mu izina rya Yesu. Igihugu cyacu cyambara umwambaro w'ibyishimo mu izina rya Yesu. Abayobozi bacu bambara umwambaro w'ibyishimo mu izina rya Yesu. Amavuta y'igikundiro babeho mu izina rya Yesu. Igihugu cyacu kigira igikundiro mu izina rya Yesu. Nubwo mbabona Satani agaba udutero, ariko yaratsinzwe mu izina rya Yesu. Mu ijuru dufite Imana, Imana y'inyembabazi, Imana iturebera aho tutareba, Imana itugerera aho tutagera, Imana ituvuganira aho tutakwivuganira. Irahari uko yari iri kera, n'uyu munsi ni kwiri. Ni Imana idahinduka, ni Imana itibeshya, ni Imana itanyuranya indimi, ni Imana itibagirwa. Oh la bonne talaminiwa. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icubahiro. Imana ishyirwa hejuru ku buzima bwiza yaduhaye, aho itugejeje n'ibyo tugezeho, n'aho twicaye ubu, n'aho igihugu cyacu kigeze ubu, tuyihaye icyubahiro. N'ibi ngibi turimo turabishimira Imana. No kuba twicara aha tukavugira kuri social media, abatari kukumva bakakumva, aho utari kuzagera ukahagera, nabyo ni icyubahiro cy'Imana isumba byose. Imana yacu ikomeze kuduteza imbere, Imana yacu ikomeze kutwitaho. Gusa ndashima Imana kuri ubu buhanuzi, ubuhanuzi bw'ijambo ry'Imana butavangiye rwose, ubuhanuzi bw'ijambo ry'Imana butavangiye. Yemwe Banyarwanda murira, yemwe bene data nshuti zanjye, nimuhumure, muhumure, nimuhumure. Imana yongeye kutwambika undi mwenda, tuve mu bwigunge, tuve mu kwiheba, tugire urundi rwego tugeraho mu izina rya Yesu. Mwakire ibyishimo, mwakire umunezero, mwakire Mwuka Wera be muri mwe, mwakire ijambo ry'Imana ribe muri mwe, mwakire gukomerera mu Mana, mwakire iterambere riri mu Mana, mutere imbere mu mwuka no mu mubiri hose, mwagukireyo, muhabwe umugisha n'Imana. Imana y'amahoro ikomeze kubanezeza kandi ikomeze kubagirira neza. Imana ikomeze kubagirira neza rwose, mugubwe neza, mugire ibihe byiza, mugire umunezero w'Imana. Ni ukuri Imana ibashyigikire, irinde intambwe zanyu, ibyo mukojejeho ibiganza byanyu bihabwe umugisha n'Uwiteka. Imishinga yose mufite itandukanye ihabwe umugisha n'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, ndabakunda cyane. Shalom, shalom, shalom.